Tukuramutse, tuje kukuramutsa, wowe waturamukije mbere. Umumbati, umuco nyarwanda, udacika tugacika intege. Udacika tugacika intege. Ikinyarwanda ururimi rwacu mu buryohe bw'imyandiko hamwe na Jides Jean Daniel Sindayigaye. Ndabasuhuje mwe mwese nanabaha ikaze muri uyu mwanya w'ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda mwungukiramo byinshi binyuze mu myandiko itandukanye ibumbatiye icyanga cy'amagambo y'umwimerere twarazwe n'abakurambere batubanjirije kubona izuba muri uru Rwanda rwa Gihanga wahanze inka n'ingoma. Mwakwibaza muti kuki ururimi rwacu mu buryohe bw'imyandiko? Twahisemo imyandiko kubera ko ariho uhita wumva mu buryo bubangutse ubuvanganzo nyarwanda, cyane cyane nyemvugo bwo muri rubanda bugizwe ahanini n'imbyino, ibisakuzo, ibitekerezo, amahamba, amahigi, amasare, ibisingizo, ibihozo, amagorane, ibitongero, imigani, insigamigani, ibyivugo, amazina y'inka ndetse n'ibisigo hamwe n'imivugo. Myinshi mu myandiko yacu rikaba yiganjemo ibitekerezo, insigamigani n'imigani miremire. Ngibyo iby'icyanga cy'amagambo y'Ikinyarwanda ururimi rwacu twumva mu buryohe bw'imyandiko. Kuri YouTube umuyoboro witwa Judes uburyohe bw'imyandiko. Reka icyanga cy'amagambo tugikomereze mu birari by'insigamigani, aho tugeze ku nsigamugani igira iti intumwa irarabirwa ntiyicwa. Ikaze rero uri kumwe nanjye Jides ariwe Jean Daniel Sindayigaye. Intumwa irarabirwa ntiyicwa, uyu mugani bawucira ku muntu ujyanye ubutumwa aho akenga, nibwo bamumara ubwoba bagira bati genda humura intumwa irarabirwa ntiyicwa. Wakomotse kuri Mutaga Semwiza, umwami w'i Burundi, ashaka gukiza intumwa y'i Rwanda yari yoherejwe gutukana nayo ahayinga umwaka w'igihumbi na 1700. Ubwo hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira, maze atuma ku mugabekazi w'i Burundi nyina wa Mutaga, amutumaho amutuka ngo aragatwara inda y'indaro. Dore ko umugabekazi yagombaga kwirinda abagabo kugira ngo atazatwara inda. Iyo yitwaraga yitwaga inda y'indaro. Ubwo rero ntabe akibayeho akaba akwiye gupfa nk'uko ibinyandaro bindi byicwaga. Ariko ntiyoherwaga, yicwaga mu bundi buryo bw'ibanga. Ubwo butumwa bw'ibitutsi Cyilima yari yabutegetswe na se Yuhi Mazimpaka. Ari ku ijuru rya Kamonyi yigeze guta umutwe akajya atomboka abitewe n'uko ngo bari baramuruzi amakaburo. Amakaburo ni ibisazi by'abakomeye, ibyo bita kwiyubaha. Ndetse ngo hari n'ubwo yishe umwana we Musigwa, ariko yumvise ko ngo asambana n'abagore be bato. Abonye aturutse mu irembo mutera icumu amutsindaho. Nuko iyo nkuru mbi isakara u Rwanda igera n'i Burundi. Nyiramutaga umugabekazi w'i Burundi abyumvise aranezerwa cyane. Aho Mazimpaka azanzamukiye amenya ko Nyiramutaga yishimiye ibisazi bye byatumye yicira umwana, dore ko ibyo yakoraga byose byitirirwaga ubusazi. Biramubabaza cyane, bituma nawe amwifuriza icyago cy'urukozasoni cyamubaho. Arakizirikana asanga aruko yatwara inda akaba ahindutse icyomanzi, mbese indaya, kandi yari umupfasoni. Aho ahereye Rujugira ingoma aramubwira tuzamporere unukire Nyiramutaga uturagatwara inda y'indaro. Nuko bibaho kugeza ubwo Rujugira yibutse inshingano ya se, atuma umuntu witwa Mukene wa Nkono ati igi Burundi maze uzantukire Nyiramutaga uturagatwara inda y'indaro. Undi ati nimutuka azanyica. Rujugira ati humura, nashaka kukwica abandi bazamubuza. Mukene aremera aragenda. Ageze ku karubanda aravunyisha ati nzanye ubutumwa bwa Cyilima yantumye ku mugabekazi. Nyiramutaga abyumvise yibwira ko ari ubutumwa bwiza aramuhamagaza. Mukene ageze aho yarari aramuramye. Birangiye aramubwira ati umwami Cyilima yakuntumyeho ngo uragatwara inda y'indaro. Yo. Nyiramutaga yumvise icyo gitutsi so gusara, arasara, arasizora, ararakara byicinka. Ategeka ko baboha uwo munyarwanda bakamujyana kumwica. Baramufata, baramuboha, baramushorera, bamujyana mu rwiciro. Bageze hirya
yakarubanda bahura na Mutaga. Mukene aramutakira ati nyagasani ndenganura ndarenganye. Mutaga aramuhamagaza ati ni ibiki? Undatu umwami w'u Rwanda yantumye ku mugabe kazi nyira Mutaga, none maze kumubwira ubutumwa natumwe ategeka ko bamboha bakanyica. Ati se nyagasani ko nasohozaga ubutumwa natukanaga. Atubwo wowe uwo watuma yanze kukuvugira ubutumwa uko wamutumye yabakoze neza? Mutaga mubaza ubwo butumwa nuko yitwa. Undi arabumubwira ati kandi nitwa Mukene wa Nkono. Nuko Mutaga abaza abaha uwo muntu ati umunyarwanda ibyo avuze niko biri koko? Bati nta kubeshye niko byagenze koko. Mutaga amufata ukuboko amujyana aho umugabekazi ari aramubaza ati umunyarwanda arazira iki? Umugabekazi atarazira ko yantutse amubwira n'igitutsi yatumwe kumutuka. Mutaga ati ntumwa irarabirwa ntiyicwa. Ese ubwo ntibyabivuga intumwa irarabirwa ntiyicwa? We yasohozaga ubutumwa. Ni ukuvuga ko intumwa yavugaga ijambo ribabaje cyane byatuma umutima umererwa nabi bimeze nko kurabirana ariko ntibe yabizira. Ati niba ubabajwe n'igitutsi kirimo yagotutse aho kwica intumwa ye nawe mutuke ariko reka umunyarwanda yigendere. Yungamo ati kandi witondere iby'uyu muntu kuko numvise ko yitwa Mukene wa Nkono. Ati mbe none Kirima yaba yamwoherereje urwenzo ngo nitumwica ubukene bw'inkono butere Uburundi. Ariko kuvuga ngo tuzaterwe n'amapfa Uburundi bwe gushyira inkono kuziko. Ati mbese ye ahuzi neza ko abanyarwanda bazi ubwenge? Mutaga amaze kuvuga ayo magambo Nyiramutaga ashira uburakari Mukene akira atyo agaruka mu Rwanda. Ngumuntu asiga ikimwirukana ntasiga ikimwirukamo. Nyamara nubwo Nyiramutaga yababajwe n'icyo gitutsi nyuma byaje kumuhama atwarinda koko. Hashize nk'igihe cy'umwaka nyuma ya bwa butumwa Nyiramutaga atangira kugira irari ryo gushaka umugabo baryamana. Hakaba umunyarwanda wari waracikiye Burundi witwaga Bicura bya Rwaka. Yari mwiza kandi akaba n'intwari cyane. Umwami Mutaga n'umugabekazi n'abarundi bakomeye bose bakamukunda. Bakamusingiza bavuga ngo ni Serutagoma nzobe ikeye mu miheto umwana karinga yabyaye karyende ikabyirura. Nuko bwa bushyugumbwe bwa Nyiramutaga bwo kuryamana n'umugabo bukomeje kumwokera atumiza Bicura ati mumubwire atebuke aze kundamya. Intumwa ihamagara Bicura nawe yitaba vuba. Umugabekazi amurabutswe aheza abakazana be n'abandi bari kumwe ati nimumbise hari icyo nshaka kwibariza Serutagoma. Bose barasohoka bigera mu gikari. Umugabekazi asigarana na Bicura. Bibereyo uwo munsi ntihagira undi wongera kubonana na Nyiramutaga. Ubutoni bwa Bicura bukomeza ubwo. Bagiye kubona babona Nyiramutaga inda ni Nyarwege. Rubanda batangira kubihwihwisa. Imaze kugaragara Mutaga yihererana abiru n'abaganwa baganira ku by'umugabekazi. Umwami ati numvise ko umugabekazi afite inda, none murabitekerezaho iki? Bati niba yifite koko akwiye kunywa agatanga meza agapfa. Mutaga ati yanze kunywa byagenda bite? Bati twakuzuza amata y'inshyushyu mu kibumbiro maze tukayamushyiramo akamira nkiri. Nibwo umuvumo we utagira icyo twari Burundi kuko ari rwo rupfu rukwiye umugabekazi. Bemeza ibyo. Bahanga ikibumbiro mu gikari ibwami, barakibumbira n'ibumba baragitunganya. Bukeye habaho itegeko ngo inka zose zo mu Burundi zikamwa zizabyukurukire ibwami. Zimaze guterana barazinikiza barazikama. Amata zihumuje bayabuganiza muri cya kibumbiro. Kimaze kuzura bashuka umugabekazi bati ngwino tukwereke ukuntu Burundi bufite inka nyinshi. Araza ahagarara hejuru icyo kibumbiro cyuzuye amata aritegereza. Baramubaza bati hari ubundi wigeze kubona amata yuzuye ahantu hangana hatya? Atoya. Bamwe bakomeza kumwogereza ko Burundi butunze inka nyinshi ariko bamuresaresa. Abandi bamuturuka inyuma bamusunikira muri icyo kibumbiro agwa mu mata baramucubiza amira nkiri. Baramurekura aroboroka akizabiranwa avuma umuhungu Mutaga n'Uburundi bwe. Ariko mu mwanya wo kuza amacandwe hakaza amata. Yavuma bata amata menshi mu Burundi Nyiramutaga. Bakongera bakamucubiza. Yongera gusoma bakamurekura akuburuka akongera kuvumana abavundereza amata. Nabo bati amata menshi mu Burundi Nyiramutaga. Nuko bakomeza kumwinika mu mata kugeza igihe amwuzuriye inda arishagara mbese arahwera. Amaze gutanga rero
umuhungu we Mutaga ashaka kumenya wateye nyina inda bamubwira ko ari se Rutagoma bicura byarwaka Mutaga ati nabagomba gupfa ubwo bicura ntiyari ahari inshuti ze zumvise iryo jambo zijya kumuburira arahunga agaruka I Rwanda imavuko ati nibashaka babe aribo banyica ariko amahirwe ye nuko yageze mu Rwanda agasanga batasi baravuze ibye bavuga ko ari bo bashoje icyifuzo cya sekuru maze mpaka agashyira u Burundi mu kirijarira bituma yakirwa neza ngiyo inkomoko y'uwo mugani bacira ku muntu woherejwe mu butumwa bwaho akenga yahukwahukwa bati humura intumwa irarabirwa ntiyicwa kurabira umuntu no kumusonera Niba namwe mwanuriwe ni munyarukire kuri YouTube mwandikemo Judas uburyohe bw'imyandiko kuri uwo muyoboro murahasanga byinshi biryohe yamatwi bikaba ibyo kurya by'ubwonko bikaba ibyo kurya by'iki bikaba ibyo kurya by'ubwonko reka rero mpiniraha mbabwire nti mwari kumwe nange Judas ariwe Jean Daniel Sindayigaya naho butaha ciao ciao Yini nanga ndetse ni misha yayo imirijo ni mihamirizo ikinimba imigani n'amahamba sakwe sakwe nizibagirane Sakwe sakwe nizibagirane